nshimira imana ku bitangaza n'imirimo imana izikora. Hari igihe imana yazaga itubwira ngo igihe kimwe ngo isi tuzoyitwara mu maboko ntitusobanukirwe, ariko ubu ngubu niho mbaye mbona kuko by'ukuri isi iri mu maboko y'abantu. Kubaho ku rwego rw'isi abantu bakoraga ijambo ry'imana abandi bakaryumva ni umugisha utagira uko ungana. Imana ishimwe. Amen. Cyane cyane twebwe abasaza twavuze ubutumwa mbere tugifite imbaraga, ubu ngubu dufite imbaraga nkeya, ariko uyu ni umwanya nawe Imana iduhaye kugira ngo tubone uburyo twamamaza ishimwe ry'Imana. Ego. Reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya Luka igice cya 24 n'umurongo wa 49. Ni ijambo rivuga hejuru yo kuba mu mbaraga z'umwuka w'Imana cyangwa kwambara imbaraga z'umwuka w'Imana. Kandi dore umurongo igice cya 24 n'umurongo wa 49. Kandi dore ngiye koherereza ibyo Data yasezeranije, ariko mugume mu murwa kugeza ubwo muzambikwa imbaraga zivuye mu ijuru. Amen. Bivuze ukuri urugenzi dufite ni ukuba mu mbaraga z'umwuka w'Imana. Yego. Kuko ni urugenzi rutoroshye, ni urugenzi rukomeye, ni urugenzi rusaba imbaraga. Nzaribuka mu gitabo cy'umugenzi abantu babiri bahe baganira ngo ariko aravuga ngo nimukitaravuga ngo umuntu utambaye imbaraga z'umwuka w'Imana ntiyarwana ruriya rugamba, ngo umuntu utambaye ifarashi y'Yobu yari ahagaze ubundi yorwana ruriya rugamba. Yego. Ni ukuba mu mbaraga z'umwuka w'Imana. Aha avuze ijambo riza rimfasha cyane, nje numva riza rindutse, rero ijambo ry'Imana nta riza rirutse irindi, ariko cyane kari ririya jambo ryo mu byakozwe n'Imana ndavuga ngo muzahabwa imbaraga. Yego. Ese ijambo riri mu murongo w'8, ariko akavuga ngo muzambikwa imbaraga. Mufashijwe n'iri jambo rivuga ngo muzambikwa, kuko guhabwa no kwambikwa ni ibintu bibiri. Kwambikwa ni umwambaro iyo wamaze kuwambikwa kaka twabagabo ugafunga amatugo naho umuyaga naho ho ibintu bihuta uba wambaye uburi mu mbaraga. Yego. Kandi mu gitabo cya mu rwandiko Pawulo Petero yanditse kuri gice cya mbere n'umurongo wa 4 akavuga ngo ku murongo wa 5 akavuga ngo mwebwe abarindwa n'imbaraga z'Imana kubwo kwizera murindirwa agakeza kateguwe mu gihe cy'imperuka. Twebwe abarindwa n'imbaraga twabambaye imbaraga z'Imana. Yego. Rero iki gihe ni igihe cyo kwambara imbaraga z'Imana bene Data kugira ngo tubashe gukora ibintu, kuko abacu bose bakoze ibintu babikoze nabo bambaye imbaraga z'umwuka w'Imana. Yesu yaravuze ngo igihe kiraje ndetse kirasohoye, kuko basaba Data mu byakozwe muri Yohana 4:20 aravuga ngo igihe kiraje ndetse kirasohoye, ubwo basaba Data kuri uyu musozi. Bwana asifiwe. Amen. Ntibazongera guhagarara kuri uyu musozi. Yashatse kuvuga imisozi ubuni myinshi duhagazeho, ya badini, y'amoko, imiryango y'indimi, ariko aravuga ngo kuko Imana ari umwuka n'abayisenga bakwiye kuyisengera mu mwuka wera. Amen. Tugasoma ibyahishuriwe Yohana, ukuntu Yohana yavuze aravuga ngo igice cya mbere n'umurongo w'9 aravuga ngo jyewe Yohana mwene So musangiye amakuba no kwihangana biri muri Kristo Yesu. Ku murongo w'10 hakavuga ngo ku munsi w'umwami Imana nari ndi mu mwuka, Imana itegeka ndi mu mwuka. Amen.
tuwa fadi mne umunda vise kwa tukwa tawa nisekwisi mkuko na wandi bjaba gena aliko dusta wa nifishkwa ni kambara aliko isho mbasaba nukua munguka wali wakumu subada ni ingi bame shaki na medine kuna kilandaraki na waga waga munguka ui maa bituma basinda ibintu bikomeye bingara kuriya barahangana nabyo barabikira kuba mu mbaraga z'umwuka w'Imana n'umugisha n'umutungo umuntu abaye ari umukristu ariko ataba mu mbaraga atambitswe imbaraga atsindwa na buri kintu cyose kibayeho n'ikintu cyose kishe eko ariko kuba mu mbaraga z'umwuka w'Imana n'umugisha ko Yakobo yavuze Yakobo yabwiye ababo bari barahunze intambara arababwira ngo mwemere kuko ari byivye ari ibintu bikwiriye ari byo byishimo kwihangana ku bintu byose bishobora kubatera ego kuko ibigeragezo byose bishobora kutubaho ariko tubyihanganire kuba mu mbaraga z'umwuka w'Imana n'umugisha utagira kungana amen ndabashimiye cyane kuba mwarabonye kuko kurya Pawulo yavuze ngo yabonye Imana yabonye ko ndiwo kwizerwa turabashimira by'ukuri kuba natwe tubaye muri uyu mugabane wo ku isi yose turabashimira cyane cyane shimira Mabre kuko ni umuntu wacu mu minembwe abatanzi mitwaserwa abasositene ndi umupastori w'itorero rya metodiste kandi umuvugabutumwa bari tekereza ko kuva Imana iduhamagaye jyewe nabaye umuvugabutumwa n'ubu ndacyari umuvugabutumwa n'uku nitwa ngo ndi umupastori babimpereye kuko ndi umuvugabutumwa yego rero ku by'ubuhamya reka mvuge Imana iduhamagara yaduhamagaye duhungurira muri 67 ku minsi 77 twari duhaye dusenga turi abaturika badusengera umurwayi twari abagabo batatu yego ngo bitwa Gabriyeli n'uwitwa Juvenal Matinge tujya mu masengesho wa muntu arapfa ariko dufatwa n'imbaraga z'umwuka w'Imana hari mu magunga yego tumaze kwakira imbaraga z'umwuka w'Imana inshimwe muri mu kwezi k'umunani kuri uwo mwaka hari ku minsi ibiri y'ukwezi k'umunani nibwo nakiriye imbaraga ijwi ry'Imana rirambwira ngo uzomuvuga butumwa ubwiriza amahanga yose amen ukiri muri ibyo ngibyo twari mu ihuduma tumuba gufatisha abantu benshi ko twari twarahungu sinzi turi bubembe tumuba gufatisha badiye dore karamu ba semibunda ba museru ba muhanda abo bantu tumaze gufatwa igitangaza cya mbere nabonye kandi ntazibagirwa mbona turi mu masengesho ariko nijoro akaba saa mbiri mu mwotsi mwinshi umwotsi watugora turahatavuga tuti nze ko umwotsi wabaye mwinshi kandi tutuzimya twari abantu benshi turagenda umuntu umwe Gabriel avuga ati mugere muje kuzana itara muje kuzana itara turangisha itara riri bati muri kwa Saratieri gapara mwene sebitariko nje waki ndagenda ngo shike ndamubwira ngo udutize itara ati ntaryo itara rirahari ariko rero turukungwa mbere ya murere imyaka ibiri yashize byarakamye rwarasize ntiheruka ndagarutse kumara gushika mbibwiye abacu nkuko Imana yarabonye mugeri muza niryo tara ndarisegera yego ndasabye ngiye ngo shite rimvise yafashe n'akaraya ahubwo nta ikintu cyaza kiyegeramo n'ubusenge si bwari burimo gusa ndaje kumara gushika itara amaboko Gabriel arisengere ngo arisengere ati muri konga turari konga ubwo hari saa mbiri turara turi kuvuga ko hari dusenga buracya saa moya mu gitondo itara rikonze iyo nzu twarimo yari mu inyana tugakuru yari akiriho akavuga ati ese mwasaze nono n'inka n'inyana inki iri kwita idakamwe
Adapter in Quebec Murgang, what a gigitanga, the Java in it. Hallelujah. Anna, igira imbaraga. Imana igira ubushobozi. Imana igira ububasha.
Imana iyo yambitse umuntu izimukoresha nubwo yaba ari mutoya hari umwe umuntu wabivuze cyane agitangira yavuze ngo nubwo umuntu yaba ari mutoya ngo ko Imana izimukoresha agakora ibintu bikomeye yego haleluya haleluya ndashima by'ukuri kuko Imana yampamagaye kandi ngishyizere uburyo bwo gukwiriza ubutumwa bwiza no kumanura ishimwe ry'Imana ni njyewe nabaye uwa mbere kukwinjira i Burega njya muri 74 njya i Burega kuvuga ubutumwa icyo gihe nta bandi bantu bari binjira b'abanyamurenge ni njyewe wabaye uwa mbere ariko by'ukuri igihe nihajya mu basimwenda ndizi abagenda haza abagore babiri bavuye mu iposho kwa Ntebego baraza ngo bashikora umupastori nazaga ndarakoka kaguju hakuno hano imaranda barampamagara bati wa mushitsi aze abagenda babone kwambara imbaraga z'Imana iryo jambo muri pasitane n'ibindi kwambara imbaraga z'Imana nanagushike babakore yari umugore mukuru akaba n'umukobwa w'inkumi wa umugore arandeba bene aba basi tuba tujyana muri Rucweko yego tugende duhura n'ibyunguti abagabo tujyana baba bafite ahubwo n'icumi n'udafite imbunda naho uyu nguyu udafite ni ufite inkoni uyu si umugabo si ukujyana yego noneho ndababwira ndetse ariko uwo nihanganira ngira amaguru mapfa uwo nihanganira tukajyana ibyo ni byo kibazo mureke mbereke imbunda yanjye koze mu gasakoshi mberetse bibiliya wari mu basimwenda arabagura atariko umuntu w'imana aho yababwira ibintu ko muva mutobana nawe ngo umujyane nawe ko muragira ubwoba ikindi cya kabiri mwavuze ngo haba icyunguti hari icyunguti kiza kizikindi batoyaye ni icyunguti cy'imana abagore barareba ariko ndi icyunguti cy'imana turajyana namwe murinde buhuru ko nta cyunguti murabona yego baremera ababyeyi turajyana turajyana twirirwa tugenda burira ahantu hagoye kumanuka mu nzuzi no kuzamuka mu nzuzi inzira zaho zikaba mu nzuzi ariko umugoroba turahuruka igiti bingi ngo tumare gushika nta cyunguti twabonye mu nzira icyo twateguza twatangiye bishyira icyunguti baneka ijanja ryacyo baturebe nawe ntakuntu cyadufashe batoyaye kubisha ingoma ntigisha ubwo hemera abantu benshi barimo n'aba bagore ko nyine babo babizwa mbashimwe amen nagiye i Burega ntatingwe amatorero menshi ariko reka mvuge itorero rimwe nahuriyeho ibibazo ryitwa ahantu hitwa Rubige Kisengenyo aho wari umwana wari warananiranye ko utofungurwa mu itorero bavuga ngo ntibishoboka Kisengenyo habaga umuruzi ukomeye witwa Mbare nta torero rwo akinguwe bazaga bahatinye ariko burya navuze iyo umuntu ari mutoya afite n'imbaraga by'ukuri bizabifatikanya uzi ko wenyine ubukengera barangaye nashya ku biraro by'imigozi ibiri ukamugenda ariko ubu nyine nkaba nsigaye ndeba nakobo kavuga ngo se kakobo ndagasimba ariko by'ukuri kagira isi ariko iyo umuntu ari mutoya nama numva ndavuze ngo moshi tugende nari maze kubwira abayoboke batandatu abakobwa babiri n'abahungu batatu nanjye wa gatandatu turagenda tugeze muri wa muhanda agenda nerekana inzandiko zanje kuri uwo mushefu yari chef de groupe Kisengenyo mbonye inzandiko zawe zanditse neza ileta irakwemerera kuvuga ubutumwa rwanda yazavuga ubutumwa hano muri mana Habimana imwe gusa yego Habimana ya Mbare niyo mana yanditse ngo muri uyu muhanda ariko ugende n'uwigisha ukabona imana yawe ikaba ari ineshi ya Mbare uzasigara dusenga iyo uzanisha iyindi yego
umufumu yararimo nabandi bagiye byo bakomeye bari barimo bambaye ibihiko tobona uko uvuga yamaho urambira ngo se uri muntu ki kandi se gye nari nkiri n'umuntu wagahonza ubu nabaye munini nagiye gusaza mba munini ariko urara kandi uri muntu ki wo gukora ibyo ngibyo ndamubwira ngo ndasenga imana yakuremye nashyirande uyu muhana zosigara mu imana imwe imwe yaremye yaturemye twemije nawe genda na niba uri umugabo imana yanshyire izani izasigara muri rwanda turagenda twashotse tuvuga ubutumwa tubanza gukora ihuduma turabamwe ihuduma araroga atuma ubugenda n'amaguru atuma ubuguruka uburozi bwiwe akoresha imbaraga ziwe zose twatangiye amasengesho isibiri ku munsi wa gatatu twumva ko abantu bari baduhaye akazu twumva ko abantu batugarara ahantu nk'uko imana yatubwira ngo wa murozi araje araza ngo inyuma y'urugi agomba kwishogoza no kuvuga ibintu bikomeye cyane ko nubwo duhaye dukora ibintu ariko nanone aturusha imbaraga yego ijwi ry'imana ryambwiye ngo haguruka umutunga urutoki ntumuvugishe umutunga urutoki ndakingura gutya mutunga urutoki yikubita hasi wikubita hasi ntukwega arinjira tugira indi minsi ibiri tuzatumusengera bari arakira yemera abantu 350 umuhana urakizwa amena ibyo yakoreshaga byose yagiye guhembuka arabizana byose turabitwika ngo turangize tubona kuvuga ubutumwa bwiza yego imana izikoresha abantu igihe wumva ko wambaye imbaraga z'imana amena wambara imbaraga z'imana ni umugisha utagira kungana bene data amena icyo gihe ngarafungura amakanisa za kitutu za rubenga za hehe kugeza izo ni shabunda ahantu hitwa kipindi naho mpageze tugiye hari kuri 74 mpageze naho imana ikora igitangaza ntabwo gufungura itorero nabaga ntangira itorero ku muntu wese cyangwa babiri haba no kwezi duhaye twinjira buri gitondo twinjira cyane cyane narwa mbona abantu naho nkiri nshyira ahantu uri kubabyonga naho nakinguye itorero ahantu uri kubabyonga ya kabiri bakingura itorero ry'abana 32 batekereza abana baba banitaba ndabasengera buzura imbaraga z'umwuka w'imana ngo bamare kuzura imbaraga n'abana baravuga ngo nkababaza ndetse ko muza muvuga ngo muza mugendana na banyuko kuroga za shabunda iburega bakwanjye abari mugari wabo batitwarana ni bukavu ni mubikore ndebe bakazana ibyatsi bati ni ibyatsi twadukoresha izo twadupfundikanye ibyo twatugendera ni mugende batoye ko turuka n'uwo muriro uri kuba dutwika kuko turagira ngo dukore ibi bintu uko twatugira umuriro ukadutwika umuriro uri hehe bati wowe wenyine urumuri imana ishimwe amena aho hantu haba ikarisa rinini kugeze indi maze njya kuhava hari ishyamba rihuruka shabunda iryo shyamba ryitwaga mikero ryari ishyamba ribamo n'intare kandi bakambwira ko turareba tukabona amaguru yawe tuzohuruka kandi tuzojyana n'abantu ngo mugende ko turabona ufite amaguru makeya ababaza ndetse kandi bati kandi iri shyamba riba mu intare kuko koresha rya jambo nakoresha ikutunguta nariko nasanga ndetse ko mpamvuga ngo riba mu intare intare zirya iyindi batoya njyewe ni intare y'imana kuko murabona ko hari intare rubyiruka bati mumureke uwo muntu njyana n'abantu kuko twagiye kugera ku birometero 5 ko yari abasize ryari rifite ibirometero 37 yego ngomba kwinjira nyine ngengeze abandi bagiye ngo n'imodoka ikaba mu muntu umwe araza ngo ashike ndayihagarika
Unyaga kira agara. Ariko maze guhagarara Imana ishimwe kuko igira ubutabazi mu nzira zose kandi zituruka mu buryo itazi. Arahagarara nanakirarandeye batese. Kuhagaritse imodoka ngo uyifite urutavi. Hari icyo wayitanzeho. Iyi modoka ni iy'Imana kandi ndayigendamo. Ni iy'Imana ati sawa. Ayiha mano. Ngaha Imana igura imodoka. Yageze metero 50. Tanga ya imodoka yamupfanye yaguye mu kaboko. Ah, ondo gakeya ibitangaza by'Imana gusa. Nawe uzubimenye. Yakumva magara kiriya. Muntu w'Imana, muntu w'Imana. Ngwino ufashe. Namubwira ngo singenda mu modoka yawe, ndaje mu modoka y'Imana. Keretse wemere ugusengera Imana. Sawa ngaho usengera. Usengera. Ndamusengera aremera ngo turangize. Ndamubwira ngo naje mu modoka. Yego. Napfuye aho gutya ngo nirambike amaboko. Imodoka yambi simba kako. Araje nageze. Mbona ukuboko kw'Imana. Amen. Amen. Tutu bavandimwe. Imana izikora imirimo igaterwa n'uko umuntu afite imbaraga cyangwa afite ubwoko bunini cyangwa afite ubwenge bunini cyangwa yize ibintu byinshi. Imana ikoresha ushaka. Yego. Imana ikoresha ushaka ikamwambika imbaraga zayo. Wowe n'abantu bareba ko ari bunini si uzikoresha. Imana ikoresha uwambaye imbaraga. Yego. Icyo gihe ndavuga butumwa. Ndagera shaba ndagera kindu za Kisangani uvuye Kisangani nuri ndege tujye gufata indege dutya hashaka ko kuba nk'impanuka zayire cyagihe niko yitwaga Jigoma none bashaka ko kuba ikibazo kibaye abantu bose batangira kugira ubwoba bati impanuka. No, nilibidi kwa 73 wangu najua njia moja ya mbingu. Ingawa ikipita katika majaribu, lakini nenda mjini huko juu, na njia hiyo ni Yesu, na njia hiyo ni No, umurume arahindukira, arandeba, ariko imbere yaje arahindukira, arambaza tese. Ariko, uramenya biriya binyotesi bihaye bivuga. Kwa kundi bavuga ngo, nakufa mama. Umuntu agasenga Imana yiwe kurya yibaza bagira. Noneho ndamubwira ngo biriya binyoteri ko biraka. Kabona Yesu mu bwami bwo mu ijuru. Amen. Ayo mahoro ufite nanjye noyabona. Izere Yesu Kristu. Ati ndizeye. Indege ifata ikirere. Indege ifata ikirere ngo tugoma. Aravuga ngo yamenye ko yampanuka ngo yarije kubwera we. Wowe iwe ati njyewe nabaye Yona ati kuko namaze kwiye gifata ikirere kuva nubu ndakijijwe. Amen. Imana izikora igitangaza kandi Imana iratukunda cyane. Uruganze rwa kabiri yaciye ifizi hari ndetse nirwo rwa mbere rwo muri 73 ari muri 72 ariko na gatatu ngeze ahantu yitwa bendera ayikaremi igihari mu bwoba bwinshi muri Murere. Nageze muri kinini na kibuka arasanga hari ndubu zitatu zishwe na Murere ariko igagahuruka ubwira aho iforce ipagira iminsi ipayambwiriza ariko ubwira mupastori ko wakadeza twari turi kumwe ndamubwiye kugenda wivuga butumwa. Amen. Ngiye kurangiza. Oya. Ego. No, ndamubwira nti nta muntu w'ijikaremi hari abasirikare gusa ni bo bazajikaremi. Ndamubwira nti ndamubwira kwa majoro ati si na majoro wenyine simuzi ndagenda mbaririza ndagendeje kwa majoro mushikira abasirikare bamurinze baranirukana bibariyeri
daga gubuce da sa dagenda barani rukana kan dagenda sundai mun sura ta da zan buɗe nan ku a sauti barani rukana eh mun mun ba mun rukana ne kace da wannan buzu musafi wani ngo murabona musafi wati to ya ba ko rambe shi sun du musafi du mun ruwa na timu mureka da ni wore gushika ni ndi umuvuga batumwe ko ndashikare kandi bambwe ko na musafiri nzuje ariko baje basitiga basoda babo unemerere bijane nako atoye a musafiri ugenda basoda bose bari mu kugenda bahe barwa kandi ndi moto ka sitakuzo ugenda ariko barakuka mu njari bame batangira kugwanira ni baba none ndoza umusafiri wo gupfa mu rugamba ndamubwira ngo mva kubwire imana yamubwira ngo umubwire kuko nta ntambara izaba uzarinda mu rukikare ndamubwira ngo mva kubwira emera kujana kandi nta ntambara izaba ntituzigera turo barasa urusasu na rumwe kugenda tugeze kare atuvuze ukuri kandi ni barasa mbere kurasa duyo zaba ngarije bara yego yumva namashije atigende juzuzu agere mugito no rabo shike imoto ka yambere yuzu rabasirikare yakabira yeshire mu basirikare nanya ashize mu ariko avuga rya jamba uyu muntu no muvuga kutuma none yavuze ngo muraho ruka ikare bikani muraho ruka nawe uba atuye atabara basirikare bose bamono bango bakazaba bavuga bakaba bakije ibishoboka ibyo ukora vuga uwo muntu waravuga buti bakavuga muri indara nuko imana y'umujuru zikora ibitangaza ndurira ku modoka ya kabiri imodoka ya gatatu turagenda tuzika muri mu njari turakuka imapanda turagenda turaho tugeza ku manywa tugera hari mu kwezi cumi na kumwe ko muri 72 yego tugahanduka imyembe yari yeze ya modoka iri imbere igahamagara mumbarize umutubarize wavuga batumwa kwese twose imyembe kera nabo bamaze kwizera babonye bashyiye mu birindiro byose tibahaye barwana basigaye umutubarize tuva ko baravuga ngo siwagarara bagaca imyembe nimusa imyembe twari uguhagarara mu modoka turwanura imyembe mu modoka tukagenda twese kera bamaze kwizera bagera gutugaye kuri rwamakuru bara ya modoka iramagara ngo none se umutubarize bamuvuga batuma niba twonwa twahagara tukanywa amazi muhagare tunywa amazi tururuka tunywa amazi turagenda turahuruka ikaremi ngo tubaye gushika ikaremi bati ni igitangaza twahurutse tutarwanye majoro wabo ngo babaze habe no kumva n'abarwana aho bari mu mujyane mumubaza hashaka hose ikari muhamugeze barambaza nibira kuko umuntu wari uzwi reriya rupande wa kadeza nuko bariho banjyana nicyo gihe navuze ubutumwa ngira za kabimba ndagaruka ndi ndamaruka nje kakaremi yose ndahabanje mu zone nyunzu ndahabanje mu zone kabaru ndahabanje muri kongoro ngongere samba mu ijoro mparaye imana irambwira ngo ejo uzongera mu modoka izokora impanuka ariko ku bwawe nzokugezanya n'abo muri kumwe bose amena uratse mu gitondo twurira imodoka turagera ngo tugere kuri fleuve Zaire nahozagira ngo niho dushirira kuko twasanze ikiraro baza bita ngo ni bake ni ikiraro kigira moteri mururira mwese n'amamodoka ariko mukagendera hasi n'amamodoka mukurubuka umushoferi nawe ntaza akaza cya kiraro kiba aricyo kigenda kikagenda niho nagira ibibongo byenda ntitujabuka ariko cya kiraro kiragenda nonda turagiye turajabutse aho niho hamwe naho zangirira ubwoba ariko ngo tugende gusubira ko kasongorize kagera igasongo neza ya modoka hari umupanda gusa ya modoka icika fure
Yamima kwa kutia ila manuka neza itakora tugira imana n'uwo mushoferi warufite imodoka nawe akomeza umutima ariko naje na mbabwira ngo umure ngo nta kumuba nimuguma nibuka rya jambo Paul yavuze bagiye kujabuka muri cya gihugu aravuga ati muhumure ukomere mwese murakira nimutaje nimutumwe Amena. Turajabutse tubona turahurutse ya modoka yaragiye arayitsinda ku mukingo gutya twahoza turanga no kuruka mu muhanda tukurira ku mukingo twaje kuruka hano buruko kw'Imana amen avuga ngo muzambikwa imbaraga ikintu umuntu yambitswe kugica afite mu maboko abantu imbaraga twahawe turazambaye ariko byukuri muri iki gihe ko abantu bameze arizo batwaye mu maboko kuko ugasanga ni ibintu byo kuvuga ngo ba data badagahuza umwuka w'Imana ba data n'ubu nzambwira abana bake kababwira ngo bana ba icyomba icyomba ubusore bwanyu ariko ntikive ubwenge bwanyu bantu batese ukuri ni ukongera akavuga ubutumwa nkabwiriza kuko bo bazi ki niyo twebwe tuzi ikingereza basaza ntaho wogenda ngo utazi ikingereza ariko abahungu bose batoya ibyo ntibiba bikora umuhamagaro wagiraga wari umuhamagaro ukomeye wo kuvuga ubutumwa amen nibirebire imana yagiye idukoresha ariko icyo ushaka kuvuga by'ukuri bene data ndavuze ibyo imana yakoresheje njyenyine ariko hari n'ibindi imana yagiye idukoresha turi kumwe n'abandi muri kiriya gihugu cyo mu minembwe imana ikatubwira ngo kuzurushanyu kige kinyama mbuza kumva aguye ururenge twagize ubuduma bayumvira abanyamasengesho turasenga mu buto yari yavuze ngo atahumeka kose muri icyo gihugu ntigasigare niba atabonetse ariko imana umuhungu urazoboreka ngo uce tubona araje ikinyama ingoma y'abapara yabaje nayo iziyayica abantu igeze mu minembwe yavuga ngo rero tuzobamara mwese mushire ngo keretse muzanye amaraka atandatu icyo gihe amaraka atandatu cyarindaza amaraka atandatu abe naje ubwaje kugenda twari dutuye kuri Karongi nawe urisha ikibazo cyanjye igihumbi namakishyura kuko bari bagiye badushyira ikimasa kimwe kigishutse turashaka kuvuga by'ukuri ubwo muri iryo joro tugira ihuduma abayumbe twese turasenya imana ikora igitangaza izo faranga ziraboneka bacungura igihugu hari abantu buri mu gusenga ni mu kubumva mu kubategera cyane nkamererwa neza abantu bari muri iki gitaramo niyo mpamvu musengera igihugu muhumure ntimutinye ibi byo birashyika ibi byo birashyika ukavuga ngo twavuye mu gihugu ngo tuzokigarukamo oya imana yari iragiye ko ari igihugu cyacu tuzopondekana tugeze n'ahataraha ariko imana izasubira itugarurire kiriya gihugu tuzokibona uhumure ntukagire ubwoba kuko kuri imana yo mu ijuru yaduhaye amasezerano menshi muri kiriya gihugu ko igihugu ari cyacu kuri ubu ngubu duhumure bene data dukomere dukomere mu ishyamba n'umugaragu w'imana amen nuko imana ni ijuru aho umugisha tuzaguma dukomeze dutegera ijambo ry'imana by'ukuri imana yo mu ijuru aho umugisha murakoze urasangaje imana amashimwe muri iki gitondo ukwiriye guhabwa icyubahiro uyahabwe aho bwije uyahabwe aho bari ku manywa y'ihangu bize neza uradukumbuje ijuru ryuzuyemo imbaraga zawe kandi iyo uzimanuye ubwoko bwawe burahembuka ndagushimiye kuko mana wakoresheje umukozi wawe kugira ngo agabure ibyo atubwiye abinyujije
mumbaraga wamugaragarije iwe nk'ikiremwa muntu ntiyari gukora biriya byose buriya butumwa ntiyari kubuvuga utamuri ruhande utamwambitse ndagushimiye mana ko ibi byo kurya ari byo wabonye bidukwiye muri iki gitondo kugira ngo mu bihe tugezemo twambikwize imbaraga mana ikomeye mana itangaje mana iza yumva amasengesho imana ituba hafi imana iturimo ndagushimiye mana kubyo ukoze n'ibyo wakoze ndagushimiye kuko utwibukije ko muri wowe ukubiyemo byose mana kandi abagufite n'abakire abagufite bafite imbaraga abisi badafite manuka izo mbaraga mana muri iki gihe tugezemo igihe cyo guhagarara mu kuri igihe cyo kugaragaza abagendana nawe abari bo isi ikabimenya abapfumu bakabimenya abanyabyaha bakabimenya abategetsi bakabimenya abapilote bakabimenya abashoferi bakabimenya abasirikare bakamenya imbaraga zawe urakomeye mana ababyeyi babuze abana babo bikoreye amaboko bakabasubizwa bya bindi wakoze ukazura Lazaro ukamusubiza bashiki be nyuma y'iminsi ne warabikoze mana warabikoze inganji byumvikanye ko wazuye umwana amasuka amaze kugera hanze ugaragaza kukuri mana tuhindukura cari wa wundi wakunze ko muri iki gitondo mana twebwe abari muri ibi bice wakunze ko muri iri joro abari muri Amerika no muri Canada wakunze ko abari ku manywa y'ihangu bari bategera abo muri Australia mana bumva imbaraga ugira bumva uri we bumva ibyo wadusezeranije mana bumve kandi za mbaraga wururukije Yerusalemu ba Petero bahaguruka ayo bantu 3000 bakakira agakiza izo mbaraga zirakenewe mana reka rezo tugusaba ngo utwongerere zimeneke zize zitemba abo duturanye bazisorome abo twiriranwa bazibone bikubite hasi bavuge ngo iriya mana nanje ndayishaka iriya mana ndayemeye ndetse ibyo narindimwo ndayipfukamiye mana nkuru kururusize imbaraga amazu zambika bawe bahaguruke mu mwanya nk'uyu w'imyijima satana ahagurutse kuyobza benshi bahagarare mu kuri bagaragaza imbaraga z'ijuru uko zigihari za zindi zakoresheje pasiteri Serugaba ziracahara imana iyo vuga butumwa rirakeneye muri uyu munsi uwo muriro waka ugatwika ugakongora uracakenewe ngaho umanure mu matorero wambika bawe ma ababa ku mavi abahora bagusaba barazikeneye data abayobozi b'amatorero barazikeneye abakristo barazikeneye abaririmbyi barazikeneye abinginzi data we bahora mu byumba basaba barazikeneye muri niba ture turazikeneye kugira ngo dukomeze duhamye ibyawe tuvuge ibitangaza byawe tuvuge ibigwi byawe mana tuvuge imana ifatika imana yakoze ibitangaza mana nkuru ururutsize imbaraga data cyosezeranije imurenge cyongere kigaruke cyosezeranije muri iki gihugu dutuyemo cya Congo cyongere kigaruke ubutumwa mana nkuru wasezeranije ko abakomoka imurenge bazabuvuga ku isi bigaragare mana uyu murongo ni kimwe ni igihamya kibigaragaza turi mu migabane yose mana nkuru reka umuntu wese ari yambikwiza imbaraga amaze avuga ibitangaza byawe agaragaza imbaraga zawe imbaraga zitandukanye n'izabigirwa mana imbaraga zitandukanye n'izabariya ba Illuminatisi imbaraga zitandukanye na ziriya za baframaso za bamayikari imbaraga zitandukanye n'ibi bihabi imyuka y'iyo by'abantu mana kuru data we abageyi n'abaresibiyene bose mana bakizwe bikubite hasi bature bavuge ngo hariho imana mu ijuru
imbaraga zibana bariya bose abana bacu bahaye barija mu biyo za bwenge mana nkuruwe bagatakaza ubwenge barize bafite amashuri ariko bakaja mu buswa mu bujiji nkaburi abagapfa mana nkuru uri mana ikomeye cyane uri mana y'inyembaraga datawe irengagiza intege nke zacu amazo twambika izimbaraga duhagarare mu kuri tuvuga ubutumwa ubutumwa bufatika ubutumwa buherekezwa n'imbaraga zawe ubutumwa bwemeza umunyabyaha agapfukama akatura kuri ma ubwo butumwa burakenewe ma ndagushimiye n'ukuri uratugabiye utugabiye igitaramo ciza cyane data wo mwijuru we ururuka nk'Imana ugasanira uyu mukozi wawe mu myaka ukimuhaye kubaho izimbaraga data aya mavuta ayasiga abandi akomeza avuga ubutumwa na hari yageze muri Kenya yabuvuga uri Imana ikomeye cyane ndagushimiye bana hagurutse abandi basore b'imigenda amazi ubambika izimbaraga bakwiri isi ya none bakwiri ingoma za none dore ko benshi wanabahaye indimi baravuga indimi zose ntaho batagera kugira ngo bahagere bagenda bavuga izina rya bavuga ko dufite Imana ikomeye Imana itagereranywa n'ibigirwa mana Imana itageragarwa itageragita itagereranywa na za asheri na za baali n'Imana y'inyembaraga n'Imana izihindura n'Imana izikubita hasi byishira hejuru zose ikagaragaza ko ari Imana yonyine n'Imana y'umwihariko ntigiri yigira inama yicaye mu ijuru isi n'intebe y'ibirenge byayo izivuga byose bigahinduka mana ibihaye bitinga isi ibihaye bishaganye isi bigaceceka kuko Imana yavuze iyo niyo Mana dukeneye muri iki gihe ndagushimiye Mana kuko utugendereye ndagushimiye ku buhamya bwiza budufasha ndagushimiye ko bwinjira mu ngo zacu ndagushimiye ko bwinjira mu bana bacu ndagushimiye ko bwinjira mu badamu bacu ndagushimiye ko bwinjira muri aba bagabo bagutegereye ndagushimiye ko buhindura amateka bugahindura imibanire yacu nawe Mana tukagushakisha tukagira ibihe byiza byo gushaka izo mbaraga kugira ngo dukore ibiguhesha icyubahiro Mana ibyamamaza ubutumwa bwiza muri iki gihe tugeze mu cimyijima abantu bahaye basubira inyuma amatorero agakingwa Mana nkuru izo mbaraga zimanure amaze abantu bakore ibiguhesha icyubahiro umurimo wawe uhembuke abatakuzi bakumenye amaze bature ko hari Imana mu ijuru data wera we uri Imana ikomesha ndagushimiye kuko ugenderera ubwoko bwa ndagushimiye kuko uduhembuye imitima muri iki gitondo ndagushimiye kuko wigaragaza kandi ukajana natwe icyubahiro ni kibi cyawe twese twirirwe tubizirikanaho twirirwe tubitekereza twirirwe tubyutsa Mana ureke tubyuze mu mitima yacu amaze dufata ingamba zo gushakisha izo mbaraga ndagushimiye nk'Imana yumva Imana ikora Imana isubiza icyubahiro ni kibi cyawe mu izina rya Yesu tubisabye Mana amen ndagushimiye kuko uzigira neza Mana ndagushimiye ko imirimo yawe uzi ukora data we uri Imana izivuga uri Imana izahimba gusenga no gutaka kwacu ijambo ryawe data wera mureke igihe turimwo icyatugarurira abajumba uyu munsi bariko basengerwa kugira ngo n'abamana uzabahe ijure data we ndagushimiye ku bakozi bawe badukoreye umurimo ndagushimiye kuri uru rubuga twahuriyeho ndagushimiye kuri iyi burakeye data we tuzaturuhukiraho tukumva yuko twahageze tukumva kuko turi mu marango y'umurenge tukumva turi mu marango ya muri bagoboko tukumva turi mu marango ya kurundu hari igitondo kimwe tuzakubona tuzanezerwa data wera umushumba wawe utuganira ijambo ryawe haleluya umushumba wawe umuheza umugisha abategereye ubaheza umugisha hari igitondo kimwe tuzaruhuka hari igitondo kimwe tuzanezerwa umunsi tuzaba tugeze imbere yawe Mana ndabyizeye kuzabikora igitondo kimwe tuzaba hamwe nawe ku bwawe Yesu haleluya Mana yacu ndagushimiye mu izina rya Yesu
ndagushimiye kandi ndaguhimbaje data nejejwe kandi no kumva ubuhamya bw'umukozi wawe Mana ndibuka ku inyagisozi papa umunsi yatubwije ijambo aravuga ngo dufite intare ziziritse mu bugingo mwa avuga ukuntu yavuze ubutumwa ikaremi umugore w'indaya amuvuza kuvuga ubutumwa aragenda arapfukama arasenga aravuga ngo se Mana urusika ruhomye rwabuza ijambo ryawe kuvugwa mwami Yesu iryo jambo ryabaye mu buzima bwanje mwami Mana ngo aragenda arapfukama ngo buce mu gitondo wa mugore ngo araza aramubaza ngo je pasteri ngo natupenda wanavuga ngo si wapende ngo lakini na upenda mwito wangu ngo na mwito wangu ngo na wapenda nyinyi baba urakoze mwami ndibuka kwa byibuka ko yabyigishe kuri nyagisozi mwami data wenda harabo tudakunda ariko tunawupenda mwito wetu na mwito wetu baba mwami waje uhimbazwe Mana uhimbazwe kuko ukivuga data uhimbazwe kuri uyu murongo Mana uhimbazwe kusubira kumva umukozi wawe Mana uhimbazwe kuko akikuvugira mwami uhimbazwe kuko izi zigiye kuba inkingi zikomeye zo kuririraho ni inkingi zifatika mwami Mana mu izina rya Yesu rya jambo yasenze aravuga ngo se urusika ruhomye rushobora kuvuza ijambo ryawe uwo munsi ngo wa mubyeyi yarapfukamye arapfukama ngo aravuga ngo niyombeye pasiteri ngo amufasha kuvuga ubutumwa mwami Yesu Kristo data wera ureke bariya kandi mwami rwa rusika ruhomye usubire kandi rupfukame mwami Mana yo mu ijuru kugira ngo rufashe ubutumwa bwawe kuvuga Mana ndagushimiye ko mu gitondo cy'uno munsi cyangwa se mu ijoro ry'uno munsi mbashe gutaramana n'abakunzi data uduha umugisha uri data uhimbazwe ko wawe uduhaye ureke tuwakire ureke twizere mwami waje uri Mana itari ya makuru uri Mana twabonesheje amaso yacu uri Mana twakozeho uri Mana tutazokekeranya habe nubwo hoba iki habe nubwo hoba mu ijoro data habe nubwo hoba mutegenge kuko twabonye Imana nyamana Imana y'ukuri Imana ikora imirimo ni nako umuririmbyi yavuze ngo Imana yacu yo ngo irakomeye cyane ngo izikora imirimo ikagaragara ngo si nk'ibigirwamana bitavugwa ntibyumve mwami turabizi n'ukuri ubuhamya twumvishije nibyo twiboneye n'amaso yacu tugushize hejuru uri data izina ryawe rikomeze ryubahwe data wera ukomeze usenye ibihome uracyahari papa wera kandi ubundi buzuke butaraza buraza mwami waje buriya bwabaye cyagihe waravuze ngo uzasubira ubutange kandi turagushimiye kandi kuturemye mu ibyiringiro tuzataha papa mwami Mana hindukiza ibitekerezo byacu tube nk'abanehemiya duhaguruke twubake data ntituzataha kuko ducecetse duha dusenga gusa oya Nehemiya nawe yarahagurutse arwanisha ukuboko kw'iburyo yubakisha ukundi kuboko mwami ureke izina ryawe asandi ko twatashe umurenge asandi ko tuhari asandi papa kuba duhaye kiriya gihugu ntidusubira kugusaba waragitanze heza abantu guhindukira mwami urakoze data wera kandi tukwizere izina ryawe ntabwo icubahiro turagushimiye agakiza kawe gakomeze komeza umukozi wawe Mana yaje ageze mu zabukuru avuze ngo n'akanogo gasigaye kamutera ubwoba ariko mubwire kandi gutinyuka umwambika imbaraga waravuze ngo abiringiye wite kuzobasubizamo imbaraga ngo bazugira amakaka mamenshi data wera mwami Mana ngo ntibazocogora data abasore ngo b'imigenda bazacogora ariko abiringiye uwiteka bo ntibazacogora subira